Biratangaje kubona Bob Marley nawe yarizihizaga Nyabingi ndetse yararirimbye no kuri Nyabingi. Biratangaje kubona muri Ethiopia bazi Nyabingi. Nge ntabwo nzi ko ibyo bintu bibaho. So rero Nyabingi uwo mudamu ngo akaba yarafite imbaraga zidasanzwe ndetse ku buryo akimara no kuba yapfa abantu benshi bari barakunze imyemerere yiwe ku buryo abantu bajyaga kumutambira ibitambo bakanamubyinira kugira ngo za mbaraga ziwe zongere zigaruke. Uyu munsi rero turagarutse tukaba tugiye kuganira ibintu bigiye bitandukanye ndetse birimo n'ubwenge bigendanye n'ibintu tubona mu isi ariko tukareba tukitambukira. So nk'ibisanzwe rero ni Kabagema Isaie Dieudonné. So mu minsi ishize maze iminsi ndi kureba hari uburyo mba nitambukira ndi kureba yenda ku makuru atandukanye kuri interinete cyangwa se yenda ndi kureba cyangwa amayindi yanjye gatekereza igasubiza amaso inyuma, hakaba hari ibintu mpita ntekereza nkavuga uwabirebaho bimeze bite, ariko ngasanga birimo ubwiru bukomeye cyane. Impamvu abantu benshi bazi ikintu bita Nyabingi. Iyo bavugaga Nyabingi wumva ko ari ibintu bimaze imyaka myinshi ndetse ko yari umudamu. Uwo Nyabingi yari umuntu usa nk'ufite imbaraga ngo zidasanzwe, akaba yarakomokaga mu bice byo mu Rwanda n'i Bugande n'i Burundi, dore ko aribo bantu basa nk'aho baramyaga bemeraga n'iyo myemerere ya Nyabingi. Uburyo rero Nyabingi yabagaho ntarajya mu buryo yabagaho, biratangaje kubona Bob Marley nawe yarizihizaga Nyabingi ndetse yararirimbye no kuri Nyabingi. Biratangaje kubona muri Ethiopia bazi Nyabingi. Nge ntabwo nzi ko ibyo bintu bibaho. So rero Nyabingi uwo mudamu ngo akaba yarafite imbaraga zidasanzwe ndetse ku buryo akimara no kuba yapfa abantu benshi bari barakunze imyemerere yiwe ku buryo abantu bajyaga kumutambira ibitambo bakanamubyinira kugira ngo za mbaraga ziwe zongere zigaruke, dore ko bavuga ko Nyabingi ubundi ari imbaraga zituruka ku zuba cyangwa se imbaraga z'ubushobozi muri rusange. So Nyabingi rero akaba mu by'ukuri abantu bamuterekeraga aho yari amaze gupfira, bakundaga kumutwarira ibyo kurya, bamutwarira ibinyobwa ndetse bakanamubyinira muri rusange. So biratangaje rero kubona no muri Jamaica Bob Marley ibyo bintu yarabikoraga. Dukomeje rero aya mateka tugiye kurebera hamwe bimwe mu bintu byagiye biranga ukuntu Nyabingi bamutambaga, cyangwa se Nyabingi dutekerezaga ko yabaga mu Rwanda cyangwa se ko yenda yabaye mu Rwanda n'i Bugande n'i Burundi, ariko mu by'ukuri akaba n'abantu bo muri Ethiopia baramwizihizaga. Ndetse Haile Selassie akijya ku itariki avukiraho ni nawo munsi bibukiraho Nyabingi, bakaba bamufata nk'aho ari Nyabingi mukuru, kuko abantu bo muri Jamaica bemera Haile Selassie nk'umucunguzi cyangwa se umuntu Imana ya Yuda. So iyo ugiye mu busobanuro bwa Nyabingi nyirizina, muri Nyabingi nyirizina bakubwira ko ari ubutumwa bwera bwaturutse mu burasirazuba muri Israel, ariko tugiye kubirebera hamwe nyirizina ko ibi bintu bigenda gute. So tugiye kureba hamwe indirimbo ya Bob Marley, murebe lyrics ari muri iyi ndirimbo, muraza gusobanukirwa, murebe ngo ese koko ibintu dusenga cyangwa se ibintu tuzi byagiye bikomoka iwacu gusa cyangwa byagiye birandaranda bikagera no mu mico y'iwacu y'abantu batuye mu burasirazuba bwa Kongo, i Rwanda, i Bugande n'i Burundi. So impamvu ngarutse kuri ibi bintu, muri iyi minsi hari kugaragara ibintu ibyari byarahishwe biri kugenda bijya ahagaragara. Yenda ndabihuza n'ukuntu muri iyi minsi batoye papa. Ngewe ndibuka nkiri mutoya batubwiraga ko gutora papa ngo bashiraga ngo baragendaga bagaterana bagasenga, bakaba bafashe impapuro zanditseho amazina y'abantu bazabamo papa, barangiza uwo Imana yatoranyije ngo igahita ikuramo rwa rupapuro ngo rwa rupapuro ngo izindi mpapuro zigashya
ngo izindi mpapuro zose zigashya ngo hagasigara rwa rupapuro ngo rw'umuntu umwe, rwa wa muntu Imana yatoranyije. urukumva ngo akaba aribwo na ryavu cyangwa se ryavu bakagenda bakaritwika rikazamura umwotsi w'umweru. ariko ugiye kureba ibyabaye ejo bundi bari gutora papa, uhita ubona ko ibintu bibaho cyangwa se ibintu twagiye ducamo mu bihe byashize, turi mu bihe by'uko ibintu biri gusobanuka. twabonye ko Trump mbere y'uko papa atorwa, Trump ubwo yerekanye avuga ngo nanjye ubwanjye ni abapapa, byagaragazaga ko ari guca amarenga ko umunyamerika ariwe ugiye kuba umupapa, ndetse ayerekana ko nta ibintu byose bibera i Roma cyangwa se gutora papa atari ibintu biri spirituel cyangwa se biva ku Mana nk'uko bivugwa, ahubwo ari abantu ubwabo babigena cyangwa se bakabajya mu matora y'ibanga kugira ngo babe bareba umuntu ugomba kuba yaba papa nyirizina. So murabizi ko impamvu mbihuje nuko biri ibintu biri spirituel. Byagiye binavugaho kenshi cyane ko i Roma habera ibintu bitandukanye. Muzi ko Papa Francis nguyu wasimbuwe ndetse we yemeraga n'iby'abatinganyi. Muzi ko ahantu henshi ntabwo yigeze abivugaho. Muzi ko yagiye yerekana mu gihe cya Pasika, yerekana ibintu yerekana icyo bita ibirugu birimo ibitagangurirwa, mbese ku buryo yashaje bavuga ko uzamusimbura azaba atangiye igihe gishya ariwe uyu w'umunyamerika. Twigarukiye rero kuri iriya Nyabingi, tumaze igihe tuzi ko ibyo bya Nyabingi ari ibintu bisa nk'aho ngo ari umuco gakondo nyarwanda cyangwa w'ababantu muri rusange. Uzi ko kari agace ko muri Pays de Grand Lac mu biyaga bigari nyirizina gatuwe n'ababantu benshi muri rusange. ariko iyo urebye no muri Ethiopia ni agace gatuwe n'abanirotike, usanga urumva ko icyo kintu cyo gusenga Nyabingi bose bagihuriyeho. Noneho reka turebe ngo byageze no muri Jamaica gute, cyangwa se rege babyina. wari uzi ko rege babyina nayo iri mu mbyino batamba barimo basingiza Nyabingi? Cyangwa se wari uzi ko injyana ya rege yakomotse kuri za mbyino gakondo bifashishaga bari kubyinira Nyabingi cyangwa bari gutambira Nyabingi cyangwa bari kumushimisha? None ni gute byageze no muri Jamaica? Bob Marley akabiririmbaho, agafata umwanya akabiririmbaho indirimbo ivuga kuri Nyabingi, inasingiza Nyabingi. So reka tubirebe rero Bob Marley ari kuririmba Nyabingi. So turagenda tubisobanura aho amagambo gakeya. So ntago ndi buze kuyikina yenda bataza kudukora copy paste, kubera ko byaba ari ibintu bitagaragaye neza, ahubwo ndaza kwishyira silent, noneho muraza kuyisanga muri commentaire, muze kureba izo lyrics za Bob Marley ari kuvuga kuri Nyabingi. Uraza kumirwa ibintu byinshi tugenda tubona muri iyi minsi tutari tuzi ko bisanzwe bibaho. So reka tubibereke, ni ibintu bidasanzwe kandi uhita ubona ko bitabaho. So aho bagenda bakwereka ko buri mwaka muri Ethiopia za Namibia bagenda bizihiza umunsi wo kwibuka Nyabingi, aho usanga bacanye umuriro, bakaba bazanye bimwe mu biryo, imbuto zigiye zitandukanye, ndetse bakanabyina imbyino gakondo bakazivanga na reggae music. So reka mbibereke mugenda musoma nayo magambo. Rukumva ari kugenda avuga ngo haleluya, ngo dusimbuke twizihize Allah, dukomeze ngo okay. So muri kubibona ngo ayo magambo hano Bob Marley agenda avuga ngo, reka tugende tuyasoma aya magambo ya Bob Marley. So aragenda avuga ngo love to see when you move in the rhythm. I love to see when you are dancing from with. I give great joy to feel such sweet togetherness
everyone doing and they are doing their best. Ngo nshimishijwe, ngo nishimira kubona uri kubyina ritme, ngo iyi ritme ndayikunda, ngo iyo urimo usimbuka ugenda uyibyina itangire kuvuga ngo dusimbuke nkuko iyo babyiniraga Nyabingi n'ubundi barasimbukaga. I will give great joy for feel such sweet togetherness. Ngo uragenda uri kumva ngo ibyishimo kandi byuzuye umutima, kandi everyone doing and they were doing their best. Kandi buri wese nagende abyina simbuka, ibyishimo bigende bimugeraho. So tugiye ku gice cya kabiri rero. So murabona igice cya kabiri, noneho nicyo gitangaje cyane. Murabona igice cya kabiri. So reka tukigarukeho gatoya. So reka tugisome. Ngo atangira ari guseka avuga ngo Nyabingi it remind, aravuga it remind, ngo biratwibutsa ko twebwe, ngo biratwibutsa wa munsi w'Iyeriko, when the trotting down Jericho walls, ngo mu gihe ngo twarimo ngo mu gihe twahiritse ngo wa munara w'i Babuloni w'Iyeriko. Urukumva, when trotting down Jericho walls, mu gihe twahirikaga ibikuta by'Iyeriko. These are the days when we will trod through Babylon, gonna trod until Babylon falls. Urukumva, these are the days when we will trod through Babylon. Ngo nkuko byabaye mu bihe ku munara w'i Babuloni, ngo ni nako n'ubundi no mu bihe bizaza ariko bizagenda. Urumva ko arimo aratanga ubuhanuzi, arimo aravuga iyi Nyabingi, iyi mana yabo. So iyo ugiye ku gice cya gatatu cyayo, reka mbereke igice cya gatatu. So reka turebe igice cya gatatu. Hano mu gihe atararimba igice cya gatatu, agenda ari kuvuga ngo twabonye ibyatsi, arimo agaragaza nyine biriya byatsi byo abarasta bagenda bafata harimo urumogi. So agenda agaruka kuri refrain avuga ngo jump Nyabingi, jump. Okay, ngo jump Nyabingi. Urumva ari kwa kugenda babyina rege, abarimo avuga ngo jump Nyabingi. So urumva, reka tugere ku gice cya nyuma. Igice cya nyuma nicyo gitangaje. Okay, urabona igice cya nyuma uko kivuga. Urumva ngo love to see when you we groove with the riding, ngo because I love to see when you are dancing from within. Ngo it gives great joy to see such sweet togetherness, cause everyone doing and they are doing their best. Urukumva, ngo twese hamwe ngo turimo dusa nk'abanyongi, ngo nk'abikaraga cyangwa se nk'abanyonga, kugira ngo dufatiranyirize hamwe uno muziki twese, because everyone doing and they are doing their best. Buri wese abyine nk'uko abyumva, ndetse buri wese agere ku byishimo bye cyangwa se akore ibyiza yumva uko abishaka. So ntabwo turabisobanura cyane, ntabwo turi bujye muri byinshi cyane kuri iyi ndirimbo. So birasobanuye ngo rero muri iyi minsi isa nkaho ari y'amayobera, cyangwa se ibintu byinshi dusa nkaho twabihishwe, bisa nkaho ari ibintu biri kugenda bijya hanze, ku buryo abantu benshi bari kugenda babona ko ibyari bisa nkaho bikomeye ubu ngubu bigenda bisa nk'ibijya hanze. So rero bakubwira ko ku itariki 13 z'ukwezi kwa gatandatu muri June aribwo biziza umunsi. Buri wese azajye kuri Google cyangwa se azajye kureba kuri iyo tariki, azasanga henshi ku isi abarasta cyangwa se abandi abantu bemera Nyabingi aribwo bibuka umunsi wo guterekera Nyabingi. So akenshi abarasta bo babikora ngo bari kwibuka, bari gushimira, bari kwibuka umunsi w'ivuka rya Haile Selassie. Haile Selassie bakavuga ko ari iki, ngo ari bamufata nk'intumwa y'Imana, cyangwa se umuntu wahumekitswe n'Imana, cyangwa se intare ya Yuda. Yigaragaje muri Ethiopia, akaba yarabaye n'umwami w'abami wo muri Ethiopia, ndetse akaba yaragiye no muri Jamaica, bakaba bamwemera nk'umuntu usa nkaho wabakoreye ibintu bitangaje. So guys, rero birasaba ngo buri wese tujye tugenda dusobanukirwa ibintu
bigiye bitandukanye. Muziko na Paulo Mukonikoni nawe nibyo bintu yakoreshaga yemeza abantu, biza kugira gute, biza guhinduka, ahubwo yegera za ntumwa za Yesu arazibaza ngo ese ngo nanjye ngo mwanyigishije ngo mukampa kuri izo mbaraga. Yagiraga ngo azikoreshe mu kugira gute, yagiraga ngo azikoreshe mu kuzajya ayobya abantu abona n'indonke nk'uko yari asanzwe abikora, cyangwa se yari umubingwa mu byo yakoraga by'ubucunyi bwiwe. So mwibuke ko ikindi kintu nababwira, mwagiye mwumva ko Bob Marley bagiye bamuvugaho ibintu byinshi, harimo kuba hari amasezerano menshi yagiye agirana n'amasosiyete agiye akomeye, ndetse yizera ibintu bigendanye n'iby'amashitani. So urumva rero iyi Nyabingi nayo bisi bitwereka ko Nyabingi nayo ari Imana burya igenda ihindura amazina cyangwa se ihindura imvugo, ariko Nyabingi urumva ko ari ikintu kinini muri rusange, ari Imana iterekerwa n'abantu benshi muri rusange, na Rege nayo akaba ari Imana iterekerwa n'abo bantu muri rusange. So murakoze cyane, ni Kabagema Isaie Dieudonné. Imana ikomeze ibarinde, mukore subscribe, ukore share, ndetse ukore na comment, mutubwira byinshi tugomba kubaganirizaho. Murakoze cyane.